Mukanya twaze tuvuga irankuru y'ubutubuzi. Nifuje noneho ko hari umukobwa umwe uvuga noneho ubu butubuzi uburyo bwamukoreweho. Mbese ni victim. Ari mu rukiko yaba abantu nkaba ngaba batangabuhamya. Iyo bigeze mu rukiko abantu nkaba ngaba babita batangabuhamya. Victime nyine we abafite amakuru ya nyayo kubera ko ibyo bintu byaramukoreweho. Kugira ngo irankuru y'abapfumu tuyiveho neza tuzongere kuyigarukaho ubwo tuzaba dufite ubusesenguzi version zaba okay abamenyereye bijyanye n'ibijyanye n'ubupfumu cyangwa se ubuganga sinzi kuzabibonera izina ryiza tubihereza ariko wenda ejo tuzavugisha abarimo basarongo reka tubita abavuzi ba gakondo kubera ko iyo ubise abapfumu bakubwira ko bakuvuga ko atari abapfumu gusa nka sarongo avuga ko ari umupfumu urabihe reka tumve uyu mwari rero nawe icyo yabivuzeho uko byamugendekeye nyuma yaho tuze kugaruka natwe tugira icyo tubivugaho kuntu ngiye rero banyibye narindi mu muhanda wa Nyarutarama noneho imodoka izimbaza iri kurangisha hoteli yitwa niba ari Igitego Hoteli ibintu nk'ibyo ngibyo barambwira ngo mwiriwe ngo Igitego Hoteli urayizi ngo ndavuga ntabwo mpazi ngo wabutuyemo hano ndavuga oya ariko ubwo ndi kuvuga niko ndimo ndagenda barangije bahita bavuga ngo okay ngo twashaka kubabwira ngo ko muri beza n'ikinyabupfura cyinshi cyane barangije ndavuga murakoze okay ngo basi ngo aduhe nimero zawe ndavuga ntawe yanaga njya ntanga nimero ku bantu ntazi barangije bahita bavuga ngo okay ngo basi ngo bye niba utaduha nimero zawe mugenzi yakaho ugahita nkurura ku modoka gutya bankuruye umwe wari wicaranye n'undi ku ruhande ahita afata akaboko kanjye ashaka kukavuna ubwo niko nari ndi kurwanira telefone yanjye ndi kuvuza n'induru barangije umwe wari utwaye ahita uwo mwabonye ahita nsunika nyine ngo mu muhanda nari mfite ibisebe nyine byinshi ku mavi n'amablo menshi ngwa neza munsi y'ipine bashaka kunyuraho ku kaguru mba nkakuyeho so nuko nguko byagenze hanyuma nyine ntanga ikirego kuri RIB maze gutanga ikirego ndategereza ubungubu rero nibwo babafashe byari mu ntangiriro z'ukwezi kwa gatatu amasaha ari nka saa kumi n'ebyiri zuzuye gutyo tuvuye muri saa kumi n'imwe ubutumwa wumva watanga ntimukavugisha abantu mutazi kuko abo bantu ntabwo basaga nk'abumva umuntu utwara imodoka ntabwo asa n'umujura numvaga nta kintu kiri important mfite kuri njyewe gishobora gutuma abantu banyataka cyane cyane ntabwo ari ukuvuga ngo nari ndi ahantu mu kavuyo so ntimugafe abantu bagafe kubabaza ibintu ibyo ari byo byose ngo mupfe kubatega amatwi mujye mubihorera mugende hanyuma niba hari ikintu kibabayeho mujye mutanga ikirego muzagira abantu babafasha kabisa kuko nari ntabwo nari nzi ko nanjye bazamfasha gutyo ndaruhutse meze neza numvise ko abantu banyatatse babafashe telefone wabonye nabamenye babiri ab'inzobe bafite ubwanwa n'amaso manini gutyo n'undi w'imisatsi myinshi ni babiri namenye ariko bari batatu umwe yaricaye inyuma ntabwo nabashe kumubona kubera ko imodoka yari ifite amafime ariko nabamenye urumva ni abantu batagaragara ko ari abajura ushobora no guhura hari ubutumwa hano bwahatangiwe bugaragaza ko abantu ushobora kuza kubera ko afite amafaranga menshi adasa nk'umujura ukaba wayasangira n'abandi bantu wowe uri kumva ari nk'uwe butumwa abantu bagakwiye gukura aho ngaho ku bantu batagaragaza isura we nayo ubujura ariko ugasanga arisanisha nabo nicyo nakomeza kuvuga ni ukutizera umuntu uwo ari we wese kuvugisha niba cyane cyane uri na wenyine ntugapfe guhagarara ngo uvugishe abantu utazi kuko urumva bari batatu ntabwo nabashoboye njyewe ubwanjye ku giti cyanjye kandi hari mu masaha nimugoroba rero ntabwo ari ngombwa kwizera umuntu uwo ari we wese kandi si nk'uwo uvugisha umuntu uwo ari we wese nashaka kuvuge kuri wirata cyangwa ari iki ariko ya nicyo nababwira nayo nyibona nayibonye kwa kane yonyine bari kwa gatanu yari iPhone 15 yari ihagaze 1,300,000 ntabwo ndi sur neza 300,000 so niyo banyibye ntabwo ndayibona kuko uyu munsi akazi kanjye ndi umupompiste nkorera kuri sitasiyo Karani y'imasaka mbere na ngayo nguko rero iyi nkuru noneho niyo tugiye kwinjiramo tuyirambure neza cyane uyu mwana w'umukobwa
ubwo yatangaga ubuhamya bw'ibyamubayeho. Iyi nkuru igiye guhita cyangwa se umwana w'umukobwa agiye guhita noneho atwinjiza neza muri ya nkuru twaze tuvuga yaba Ish Kevin. Urebye nyine ubundi naho ngaho ibintu bishingiye Venkeri nadushakira iyo nkuru iyo ariyo yose yanditswe ku munsi w'ejo ayituviri muzimu zingo. Hanyuma nanjye hari ibyo mpaye Eme ababishyira hafi ku buryo tubigenderamo. Nago narinzi ko buriya n'umuntu ashobora kukwiba akoresheje imitoma. None se abahungu ba ariko ribu twibagiye kwibaza ikibazo. Abahungu twebwe ukuntu twarenganye baturerembulisha amaso tukaba amafaranga buriya si ubwambuzi bushukana. Murengana gute nabwo n'ubwambuzi bushukana. None se niba uyu mukobwa avuga ko bano basore kugira ngo bamubashe neza kumutuburira yaratwaye imodoka yari kugenda n'amaguru nk'abana b'abakire nyine baba bari kunanura. Turaza kureba uburyo bano bajura bakodeshaga imodokari nziza. Hanyuma bamubwira ko ari mwiza. Kandi numva kugira ngo akuvugishe nawe umwikirize nuko ahagaze. Ariko muri bari abajura harimo agasore k'inzobe nabonye birashoboka ko ariko kari gafite ako kazi ko kugeuza. Kubera ko urebye isura yako ukuntu ikimeze neza kandi n'ibibazo karimo imbere y'itangazamakuru imbere ya Ribu. Gusa ikintu giteye ubwoba nuko bakiri batoya. Imyaka yabo ni mike cyane, iracyari imyaka mike. Sinzi icyo dufite. Ni abasore bakagombye kuba rwose barimo barakora indi mirimo itandukanye kure cyane, itandukanye kure cyane n'ubutubuzi. Twagiye urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB rwerekanye abasore batandatu bibaga abaturage n'amaduka. Ubwo nyine turimo turashaka kujya ngo tubijyane ahantu bihurira na Ish Kevin, tuze kugaruka nyuma ku nkuru nyirizina. Aba basore batandatu bibaga abaturage n'amaduka manini azwi nka supermarket, bakanashikuza abahisi n'abagenzi telefone mu nzira zitandukanye babaga banyuzemo. Ahagana saa sita z'amanywa zo kuri uyu wa kabiri tariki ya kabiri mata umwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na kane nibwo RIB yeretse itangazamakuru iri tsinda ry'abasore uko ari batandatu ibashinja ko bibaga abaturage. RIB yavuze ko aba basore barimo bane bari abakanishi ndetse itsinda ryabo ryibaga imodoka abantu babaga bazisize ku muhanda. Izi modoka bibye ngo bazihinduranyaga plaque kugira ngo badatahurwa. RIB ivuga ko aba basore banajyaga kuri station za lisansi zitandukanye bagashyirirwamo lisansi bagahita bagenda batishyuye, ndetse banajyaga muri supermarket bagatwara inzoga zihenze bagahita bigendera batazishyuye. Umuvugizi wa RIB Dr. Murangira Thierry yabwiye itangazamakuru ko yatunguwe n'uburyo yasanze hari abahanzi barimo Ish Kevin basangiraga n'aba bajura inzoga bibye. Okay. Ati muri bya bindi babaga bibye bajyaga kuryoshya y'amafaranga bibye bya binyobwa bibye bakagenda bagakora house party bagahura n'abantu batangaje. Naje gutangazwa no kubona barasangiraga n'uwitwa Ish Kevin mu nzu y'ikagarama akabatumira n'uwitwa Logan, ubwo ni Logan Joe na Olivier ukora indirimbo. Aha. Yakomeje avuga ko aba bahanzi bagize amahirwe kuko iyo aba basore baza gufatwa bari kumwe nabo bari gufungwa bitewe n'uko nabo ari abafatanyacyaha kubera ko basangiraga nabo ibijurano. Uwimana Yvette ukora akazi ko gutanga lisansi kuri station yavuze ko aba basore bari bagiye kumwica. Yagize ati nabahaye esansi y'ibihumbi 45 barambwira ngo bishyuye kuri telefone, mbabwira ko ntayo nabonye ubwo butumwa kuko bavuga ko bakoresheje momo. Noneho bahita batwaye imodoka n'umuvuduko mwinshi bafashe amaboko ngenda mvuze induru cyane kuko bari bamaze kundenza ku kazi. Imyenda yose y'akazi yancikiyeho kubera ko bankurubanaga muri kaburimbo nangiye ndwana nuko bandekura. Umukobwa witwa Katia Kamari ngira ngo ni nawe bamaze kumva mu no kureba ku bari kuri YouTube bamaze kumubona. Niwe wavuze nyine uburyo ki yari ibwe telefone ifite agaciro karengeje miliyoni y'amafaranga y'u Rwanda. Hanyuma uwitwa Ish Kevin inkuru ikimara gusohoka
yavuze ko batangaje ibi bintu agiye kubajyana muri ribu yahereye kuri nyamakuru nyamara batangaje ibi bintu ni ribu ni ribu yabitangaje aho nyarukiye kuri X cyangwa se Twitter ye akandika ngo ngira ngo aha yeah oya nabanze nagari yonjiyo okay ngo narinzi ko ibi bintu komeza usome narinzi ubwo nishi Kevin wanditse narinzi ko ibi bintu byo gushaka gusebya no kugusha umuhanzi bita guko bitagikorwa na media zikomeye Aya zivuge nundi abari kuri YouTube nubundi byazanditse niwe wazimentioninze narinzi ko ibi bintu byo gushaka gusebya no kugusha umuhanzi bitagikorwa na media zikomeye nk'igihe.com ndetse n'inyarwanda.com izi nkuru ziri totally wrong mu gitondo ndajya kuri ribu gutanga reports kuri ibi binyoma aba bana biba ntago mbazi kandi ibintu ribu yacu itayoberwa no ahubwo uyu mutipu banza postinze ibi bintu atigeze asoma n'inkuru urango yabonye titre yibonamo gusa none harangije ahita posting ibi bintu ngo mu gitondo babari rujya gutanga iyo report kubera ko nabo baragutegereje ubwo si ubusi mukanya turaza guhamagara umuvugizi tumubaze niba koko yagiye gutanga iyo report kugira ngo inkuru tuyinjiremo neza abantu bibereye iyo hirya nige twa turi kuvuga abo bahanzi witwa Rogan witwa Kevin utabuzi wenda batanabazi reka natwe rero tubanze dufata karuhuko tubahe ish na Rogan Joe no tite tuza tubirambo ish araza kuza mu ndirimbo yakubwira ngo amakosa yose yakoze yanoje kugabanya Rose na Love hanyuma Rogan Joe we araza kuza afatanyije n'uwitwa ish Kevin nanone bakubwira ngo ibitambo ese aba bana babaye ibitambo bya ish Kevin na Rogan Joe ese aba bahanzi baraza kubirokoka koko cyangwa ukuri niwe bararega ribu nkuko twari dutegereje umuntu uzajyana ribu mu mategeko n'umuhanzi reka tubirebe neza cyane ikiganiro ni Sibora Dari nifata ku mavuta ni Venker ndetse na DC Crema turaje mu kanya gato ya cyane reka dufata akaruhuko nonstop music 24/7 Isibo Radio 98.7 the music you want to hear you're listening ni saa 12 zirenze iminota 58 muri studio za 98 bice 7 Isibo FM hanyuma rero tukaba tumaze kumva indirimbo ebyiri amakosi ya ish Kevin ndetse n'ibitambo Rogan Joe afatanyije na ish Kevin n'abahanzi babiri umuvugizi wa ribu ubwo yari mu kiganiro n'itangazamakuru batwereka aba bajura biba bakoresheje ubwenge turaza gusesengura mu kanya ko aba bahanzi babiri baba bafite aho bahuriye na bino bino mbere yuko tubyinjiramo se hano hari icyo murangira tseri yabivuzeho hari na wa mukobwa twari twamushyizemo wendi inkuru turataraye introduce abantu wenda rukuntu batabisobanukiwe neza tubanze iki tureke iki mwe murumva twabikora gute uyu mukobwa tumusubizeho babyumve fresh cyangwa se tubanze tseri uburyo abivuga neza babanze babyumve neza ibyari by'ubundi tugaruke tseri yemeye aramufite uramufite hafi ngo twumve ibyo yavuga kuko ni in operation iteye ubwoba in operation iteye ubwoba abahanzi bari asese abanzi ba mbere bagaragaye mu kibazo cy'ubujuru ubu ngubura ibintu ntabwo bisanzwe mu bavuzwe ishobora kuba ngari abandi batavuzwe ko reka twumve murangira tseri icyo abivuga tutangire niriho bafatanya bikorwa beza ngira ngo uyu munsi twagira ngo tubagaragarize ibikorwa byagezweho mu rwego rwo kurwanya ibyaha ngira ngo murabizi urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha rushyirwaho rwahawe inshingano zikubiye mu nkingi eshatu ariyo gukumira gutahura no kurwanya ibyaha ni muri urwo rwego rero turi hano tugira ngo
dutanga ubutumwa bugamije gukumira ibyaha biri kugenda bigaragara muri no minsi ni byaha bimwe ubona n'amayeri mashya abantu bagenda biga abasore bamwe bagenda biga mu buryo bwo gukora ibyaha tukagira ngo rero iyo dutanze ubutumwa nk'ubu ngubu mu rwego rwo kugira ngo dukumire ndetse tubwire nabo bose bakeka ko bashobora kwishora mu bikorwa nk'ibyo ngibyo babone ko nta mwanya bafite ni mu rwego rwa prevention na accountability ngira ngo ko mwababonye hano hari ibirego twari tumaze iminsi twakira bijyanye n'ubujura bw'amatelefone bijyanye no kujya mu maduka aba umuntu agafata ibintu mu iduka muri supermarket agakubita mu modoka kirukanka bijyanye no kujya kuri station akanywa essence yangiza kirukanka ngira ngo bamwe muri ba victim mwababonye ndetse n'uburyo n'amayeri bakoreshaga kugira ngo bagerageze kwihisha inzego z'umutekano bakoresha plaque zitari zo ngira ngo mwababonye umwe n'uwitwa Badru Rashid w'imyaka 20 akaba ari nawe team leader umuyobozi wa kariya gatsiko akaba ari n'umukanishi umukanishi mwiza uzi ubukanishi mu rwego rwiza akaba ari mwene Mohamed Rashid ufite igarage yabanje uyu mwana yabanje kujya korana na se mu igarage hakaba nijye na Patrick uyu nawe yize mekaniko automobile we akaba yari specialize mu byo bita wiring muzi ba mawaya mujya mwumva hakaba uwitwa Rwigema Fred w'imyaka 19 ngira ngo impamvu tuvuga imyaka turaza kubihuza nawe ni umukanishi akaba nawe muri ibi bikorwa by'ubujura afitemo uruhare rwe hakaba Mwizerwa Fabrice w'imyaka 22 uyu yarashinzwe gukodesha nawe yize mekanike ni n'umushoferi yakodeshaga imodoka bakoreshaga muri ubwo bujura akaba twaramo niyo mungeri Pacific uyu akaba we yarajyaga guhaha ibintu buri muntu wese yabaga afite role ye na Mugabo Frank ukaba yarashinzwe gucunga aho umuntu iyo bavuze gucunga ubwo ndaza kubisobanura yahagaraga ku modoka bishe kugira ngo aze gusinyara bari iyo mvuze ngo warushinzwe guhaha ntugire ngo nuguhaha yafataga ya modoka bakagenda kwiduka bagera akabwira umuntu w'iduka ashyiramo ibicuruzwa bakabishyiramo barangiza akamubwira ati code ni iyihe bakabikubise mu modoka barirutse hano mu mujyi wa Kigali henshi cyane abasore rero uko ari batandatu bakurikiranyweho ibyaha bitandatu icyaha cya mbere gushyiraho umutwe w'abagizi ba nabi cyangwa kuwujyamo kwihesha ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya ubujura bukoresheje kiboko cyangwa ibikangisho ubwinjira cyaha ku cyaha cy'ubwicanyi kwangiza cyangwa konona ikintu cy'undi icyaha cy'ubuhemu uko ari bitandatu nibyo byaha bakurikiranyweho abasore rero bafite ibyo bahuriyeho bane muri bo bavuka mu murenge wa Kanombe akagari ka Kibirizi na hantu hamwe bavuka bakaba bize bose barize kuri ecole primaire imwe ya Busanza ndetse bamwe biga muri na secondaire ya Samuduha Integrated College biga na eto urumva bahuriye ku kintu cy'ubukanishi ikintu byo gukora imodoka ibyo ni ibintu baze bize ibintu bijyanye bifitanye bifite aho bihuriye ikindi bakaba bose bari mu kigero hagati y'imyaka 19 na 22 ni abana bakuriye muri quartier imwe ikindi bahuriyeho nuko abenshi muri bo si ubwa mbere bakurikiranwa mu bugenzacyaha babanje bakurikiranwa mu inzererezi kubera imyitwarire nabi bakiriza under 18 bataruzuza imyaka yo kuba bakurikiranwa bageraho noneho bagezaho muri ibikorwa noneho ubumenyi bwabo rero bwo gukanika imodoka ni n'abakanishi beza ubu
nyuma yahangaha tuzumva ubuhamya bw'abantu bazatangara kuko hariho ababazi nk'abakanishi beza kuko bataza amayeri yakoreshejwe babiba bakagira ngo ni ibintu byari byikoze turaza kubisobanura uyu witwa Badr Rashid mwene Mohamed Rashid niwe team leader niwe muhanga mu bijyanye n'ubukanishi uyu yatangiye kujya akorana na se mu garage akajya yibamo ibikoresho mu mamodoka y'abakiriya babaga bazanye imodoka ise akamwishyurira bigeraho noneho aza kurenza agera ku bundi buryo yaje gufatirwa rero mu byaha bitandukanye aza bimwe aza no gutoroka Badr Rashid mu bihe bitandukanye duhereye itari mu kwezi kwa kabiri urukiko rwa Nyarugenge rwe rwamuhamije icyaha cy'igifungo cy'imyaka ibiri ku cyaha cy'ubuhemu itariki 30 z'ukwezi kwa gatandatu ubushinjacyaha nabwo bwamukurikiranagaho icyaha cy'ubujura aho yibye imodoka y'umuntu tariki ya 26 z'ukwezi kwa gatandatu tariki ya 28 z'ukwa 9 umwaka wa 2023 nabwo uyu Badru yakurikiyeho icyaha cyo kwihesha ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya ahangaha turaza kwasobanura uburyo yabikoraga 21 z'ukwezi kwa 9 nanone yarakurikiranyweho ikindi cyaha cyo kwangiza cyangwa konona ikintu cy'undi kwihesha ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya kwiyitirira imyirondoro ibyo ni ibyaha yarakurikiranyweho ndetse n'ibyaha by'ubujura bwa telefone iriya groupe yose hanyuma yaje gutoroka aratoroka ajya muri Kenya amara igihe gitoya nabwo muri Kenya ari agaruka mu Rwanda atangira ibikorwa bye ibyo bikorwa nibyo tugiye kubasobanurira igikorwa cya mbere bo iyo bakubwira baravuga bati umunsi wacu umunsi kuntu tuwupanga umunsi wo gukora ubwo ntugiye ngo no gukora ibyaha kwiba bafite imashini uyu nkuko nababwiye uyu Badr Rashid afite imashini ni imashini zikoreshwa mu magaraje mazima amagaraje ateye imbere murabizi imodoka z'iki gihe zikoresha computer system aho yafataga iyo mashini akagenda akegera imodoka ziparitse ahantu akayiskaninga iyo mashini ikorana na sensor y'imodoka ikamusaba gushyiramo chassis akayireba akayishyiramo yamara gushyiramo iyo chassis imashini igasoma computer I mean igasoma engine yamara gusoma engine ikamwerekaho sensor ziri yamara kumwerekaho sensor za engine ziri akadesactive urumva desactive gushyira off wowe rero waza imodoka wakwatsa reka ubwo iyo yashyiraga off ntabwo yagiraga off ya system ya injection ya essence urumva essence itazamuka muri engine imodoka ntita iramarika ariko ntiyaka ubwo ngubwo muri icyo gikorwa yabaga ya deployinze umwe muri bariya uburi hafi umuntu yabona umuntu uje wakije imodoka yanze akarahamagaye ati Badu nyiri modoka ari kwatsa bakaza muri ya modoka babaga bakodesheje nayo turaza gusobanura ibyayo babaga bakodesheje bambaye ibisarubeti bakahagera nk'umuntu batambutse aho ngaho bakabaza tukudepane umuntu urumva ari muri stress imodoka yapfuye TS mu ndepane kabisa yabona abasohotse bambaye amasarubeti meza abakanishi basa neza bagenda mu modoka nzima agahita ababwira ati tukudepane bagafungura kapo uti rero noneho babiba bati iyo bamaze gufungura kapo bakagerageza kwa kundi bagenda bareba mu modoka icyapfuye babwira nyiri modoka ticara mu modoka ugerageze watse muri wa mwanya nk'umukanishi abaza utuntu ashobora gufungura afunguraga za sensor n'ubundi zitabaga zapfuye sensor zitabaga zapfuye za wa muntu icyo baba bazikoreye ni off akazikuramo nzima akazibika agahita akuramo ize zapfuye akahita siramo
yangiza agahita afata ya mashini agasikani ngakereka nyiri imodoka akamubwira ati boss didore ibyapfuye ni ibingibi ati ngaho baza ku maduka sensi imwe niwe igura nk'ibihumbi magana atatu ubwo ni ebyiri ibihumbi magana atandatu ubwo urumva nk'umuntu nyiri imodoka icyo akora atangira gushaka kugura za pièce de rechange ubwo bakaba barabageninze ariko njyewe hari ahandi nazi kubona original ubwo ngubwo muri ya groupe hari ushinzwe kujya kuzishaka nta kujya kuzishaka kundi ni ukujya kuzana n'ubundi za zindi bakuyemo bakaziza bazogeje bakaba rero nidushyiramo ikaka wowe uratwishyura yangahe bashyiramo koko bamara kuzishyiramo za zindi akongera agasikaninga na yabo na ya mashi yarangiza akaactive zimwe yashyize off akashyira on yakwatsa bikemera umubosi akishima ati wa mwana we rwose uri umuhanga akamuha amafaranga impamvu tubivuga hari abantu bibwe muri ubu buryo batazi ko bibwe ariko turabatuma ngo ubutumwa mubagezeho ikigamijwe ni uko tuzi ko hari abo babikoreye benshi batamenye ko bibwe tubasaba ko baza gutanga ibirego hari abantu we ubwe Badru yarakubwira ati njyewe n'ababosi bankundaga nakoraga imodoka neza urumva nta kintu yakoraga ni troublemaker he is a troublemaker yagutezaga ibibazo akanabisoluvinga kuri expenses za ku mafaranga yawe nubundi bujura bwo murundi rwego ibyo ni non violent crimes so icyo gihe rero ubwo ya groupe yose noneho baravuga bati ku munsi nibura bashoboraga navuga ku jamming imodoka cyangwa kuzica ziri hagati y'eshanu n'umunani Badru iyo akazi kamubanaga mwe kenshi uwitwa Rwigema yaramufashaga ku mudepana nawe kuko ni umumekanisiye at the end ubwo umunsi waba wije ya mafaranga bakusanyije bakajya kuyarya iyo rero bamaraga kuva baravuga bati iyo twavaga mu kazi twabaga dukeneye kurya no kwinjoyinga ya mafaranga ubwo habaga hakurikiyeho ibikorwa bihe byo kujya kwiba kuri za alimentation nubwo baga bafite amafaranga ntibaguraga urumva yo yose ushobora gufata rafuri nk'imodoka umwe wishyuye ibihumbi magana atatu ukube gatanu ku munsi ubwo ayo mafaranga bakagenda bagakodesha apartement bakarya amafaranga bagashaka abantu b'abakobwa bagashaka byaranadutangaje hariho abasitari basangira aba bantu b'abanyamuziki muzi ndaza kubabwira amazina yabo muri apartement mu Kagarama hariya bakabatumira bakarara banywa basangira amafaranga y'amajura aho naho harimo ubutumwa ni ibikorwa ibi byo kwica amamodoka kujya mu maduka za supermarket bakiba ntibishyure bakajya kuri za station za essence bagafata essence barangiza bakirukanka ngira ngo mwabonye uwo mwana w'umukobwa bakurubanye hafi ngo apfe Imana ikinga akaboko no gushikuza amatelefone ubu rero aba bose mwabonye bafungiye kuri station za Kimironko ya Remera n'iya Kacyiru noneho ibi byo kwica amamodoka ngira ngo nagisobanuye uburyo babikoramo icyo kwiba ibintu mu maduka nacyo iyo barangizaga uwo munsi wabo ngo bumvaga bagomba kurya ngo nk'abantu bakoze bakagenda mu maduka kwa kundi bapakira ngira ngo hano ubutumwa burimo wa muntu ucuruza muri supermarket ntakajya atuma cyangwa no mu iduka ntakajya atuma ibintu bye bisohoka mbere y'uko yishyurwa kuko uravuga ati nimumpakire munkire mu modoka bagapakira bagashyiramo abashuka ngo ari kwishyura kuri momo yarangiza yabona byose bamaze gushyiramo akikubita mu modoka bakagenda ku kijyanye rero no kugenda ubwo ibyo babikoze mu maduka na za liquor store
zari kasto hano rwose ibirego byari bihari byinshi ubwo nuko basozaga umunsi bagiye kwinjoyinga amafaranga bakarya ibyo bibye bakamwe inzoga bibye muri ubwo buryo kwiba essence akagenda shyiramo full tank wamara gushyiramo akavumbuka kirukana recent case ni ngira ngo victim mwamubonye yabere hari masaka bamaze kuzuza essence baramubwiye ati ngaho ishyura nkaho batakwishyuye bahita bazamura ibirahure umwana w'umukobwa amufungira na kaboko mu kirahure baramukurubana video mubonye video ko ari meze guhagurukana umuntu wafatiye mu kirahure kuri speed yo hejuru habarimo ubwinjira cyaha ku cyaha cy'ubwica kuko nta muntu babikorera uvuga ngo ari bubeho ibyo byose ariko bijyana no gukoresha ibiyobyabwenge witwa Nigena Patrick Mwizerwa Fabrice Mugabo Frank bafite ikigero cyo hejuru cy'urumogi mu maraso yabo bose barapima ikigero cyo hejuru cy'urumogi urumva ko ibyo byaha byose bigendana n'iryo koreshwa ry'urumogi ubwo rero nk'ubutumwa bijyanye n'abantu batanga essence ubu ngubu dukoresha momo ujye umubwira ati ngo ushyiremo angahe akwishyure namara kwishyura ushyiremo nta kuvuga ngo wishyire agushyiremo nurangiza batazaba bahura nk'abantu nka ba Badru na ba Nigena Patrick ubwo ni uburyo bumwe bwo kwirinda kugira ngo ibi bintu bigabanuke ibi bikorwa rero bagiye babikora mu baravuga ati cyane hariya Kicukiro hariya hutubare rwose imodoka barazijamingaga bakakubwira Kagarama bakakubwira Masaka Kanombe bakakubwira muri mu karere ka Gasabo bakavuga Kinyinya Remera Kimironko ndetse bajyaga no na Bugesera na Rwamagana gukoresha rero plaque zibwe ngira ngo ziriya plaque mwazibonye hariya murazifotora zira ni plaque bibye baragiye bafata imodoka y'umuntu yari yarapfuye bamwiba plaque barangije bayifungura kuri ya modoka bo bakodesheje bakayishyiraho impamvu ni iyihe impamvu ni ukugira ngo muri bamwe muri bariya abafite perimine bake imodoka bayitwaraga ku muvuduko wo hejuru kamera za fotora zigafotora plate number ishaje kuko ntibashakaga ko ya plate number ya wa muntu bakodesheje ijyaho amande kuko warabazi yahita abagaragaza so amande rero yajyaga kuri plate number yindi y'umuntu imodoka yapfuye iparitse ahantu nyiri plaque yari yaratanze ikirego ni byiza ariko ubutumwa buri ahangaha ni uko imodoka yawe yaba yapfuye yaba yakoze accident ukureho plaque uzibike cyangwa se uzisubize Rwanda Revenue igihe imodoka warangizanyije nayo kuko kwireka hariya hari abantu nka ba Badru bareba ikintu yakireba akavuga ati kinagikoresha icyaha biratangaje tujye dutambuka ahantu imodoka ziparitse zapfuye ariko nta ushobora kubitekereza ariko Badru we yareba na ba Nigena na Pacifique na ba Mwizero bariya agahita abonamo ko opportunity yo gukora icyaha zira plaque na zifata nka zikoresha icyaha nkihisha biba bitangaje ukuntu ijisho ry'abantu amaso y'abantu ukuntu bayakoresha bareba ibintu noneho hari ibintu byo kujya kuryoshya nibyo navugaga impamvu tubivuga hano turi ngo dutangemo n'ubutumwa kujya kuryoshya nyuma y'umunsi y'amafaranga bibye bya binyobwa bibye bya biryo na za item bakuye muri bakagenda bagashaka bagakora house party bagahuriramo n'abantu batangaje ni gute wowe wakira mu nzi wawe groupe y'abantu nka bariya mwababonye ukabakira mugasangira inzoga mu gitondo mukaryoshye
utaza aho amafaranga yavuye ntugire n'amakenga ataba abantu ariko bakora he bari guspendinga gutyo inzoga baba bafashe muri nizazindi zihenze imwe igura 200 kibaza nk'abana b'abasore bayakuraye ntugira ayo makenga naje gutangazwa no kuba barasangiraga n'uwitwa Ish Kevin hariya mu nzu ikagarama akaba hosting n'uwitwa Rogan nge sinabaza Rogan n'uwitwa ngo Olivier producer bagasangira ijoro ryose baryoshye muri make urasangira n'abantu ibyibana muri make urumufatanya cyaha ku muntu tuzi baba star kugira amakenga ni ngombwa kugira amakenga isomo ririmo hano nubwo abantu mwamvuga ngo mugiye kuryoshya hari ikintu ugomba kwirinda wakiriye abantu utazi inkomoko yabo utazi hehe ngo baraje ngo kuko ngo bafite amafaranga ngo n'inzoga zihenze iwawe ngira ngo wenda bagize amahirwe iyo baza gufatirwa nk'aho ngaho abo bose babaragiye kuko nabafatanya cyaha basangiraga abantu ibintu by'ubujura byaturutse mu bujura ngira ngo mube mbega operasiyo iyo operasiyo turayita irihe zina ahangaha turahera hehe izere ko mwateze amatwi neza cyane umuvugizi wari witwa Dr. Murangira Thierry wari wumva filime iri hodiye aba batipe barebye filime nyinshi barakura noneho barangije baraza barasapurika birababaje ijambo asorezeho nkunze cyane umuvugizi wa RIB birababaje kandi nanone ni ngombwa kugira amakenga birababaje kubaho utagira amakenga ku muntu wese muhuye ukabona umuntu afite amafaranga nawe rwose ukaba uwa mbere mu kuyarya asoje avuga ko iyo Ish Kevin Rogan John ndetse na producer Olivier iyo ku munsi wo gufata tabari yabana baza kubasangana nabo ntabwo bari kubirokoka akakanya babara abafatanya cyaha direct ubwo ngubwo yahise asubiza ikibazo yagombaga kuza kubazwa kubera ko urumva abanyamakuru bari kumubaza ati none se kubera iki Ish Kevin na Rogan John na Olivier ubwo tutari kubabona kano kanya urumva uko byagenda kose mwibazwa bazajya kubazwa none se ubundi ho nibazajya kubazwa kuri aba basore muziranye gute mwakoranaga gute ariko urumva kuba batara bafatanye bibaha sekirite yuko wenda bazajya kubazwa nyine badafunzwe kubazwa byo bazabazwa ariko avuze ko iyo babasangana akakanya baba nabo barashyizwe imbere y'itangazamakuru uwitwa Ish Kevin rero akaba yasizoye akaba yahisemo kumenshoninga ibitangazamakuru bibiri byandika aribyo igihe.com n'inyarwanda.com ati ntabwo nari nzi ko mwafatanya na RIB mugaharabika izina ryanjye maze igihe nubaka yati mwebwe abantu barubaka mwe mugasenya ati gute umuhanzi wamara kubaka izina rye amaze kubaka filime arangiza umushaka kumushyira hasi nari nzi ko bitakorwa na media nk'izi ngizi nizeraga cyangwa se yabona yakoze ikomeye ni itsinda rinini ry'abajura kabuhariwe ibingibi wenda kubareba amafilime ngira ngo babonye izitwa za La Casa de Papel babonye filime zigaruka ku bujura ni hari indi irimo Paris nibagiwe ikibanziriza Paris hari n'iyitwa Barin ya Barin wakinnye yakomotse kuri La Casa de Papel ariko Badru wamwumvise ko ariwe professor wigenga ariwe yitwa Badru niwe team captain uriya niwe kibamba Badru yakuriye mu garage rya papa we ngakura afite ingeso zo gukora kora ku ma PS biza kurangira utwo tuntu two kwibatswa hato na hato papa waturambiwe amwirukana mu garage rye ubumenyi rero yavanye muri iryo garage yabujyanye muri iyi gang y'abantu basore ariko papa we yamwishyiraga gakabye njyewe reka umbwire aba bana urumva ko nyine niba barabasanzemo n'akantu kuri umujyi urumva ni ibintu harimo batatu muri bo ngo bafite urugero rw'ibipimo by'ijuru amaraso yabo harimo ariko reka nkubwire mu buryo bakoragamo busanzwe bwo kuza bakagutekenikira n'ibiki byose bakagutekera umutwe nyine kugira ngo bagukorere imodoka
mu buryo bakoraga busanzwe mukuri kose nta n'umuntu wari kuzabivumbura nyine kuko reka nkubwire iyi modoka igupfiriyeho ku muhanda niyo umuntu yazaka kwa kiki utumutwe utumutwe none hari igihe aya mamodoka rero ye akozwe mu ikorana nyine aya mamodoka afite ikorana n'amahanga rihamba yatari tutumodoka twakera abafite uburyo yego abafite uburyo ki yo iyi kintu gipfuye bishobora no kwangiza n'indi system yose ku buryo bidakunda bigasaba ko bazo gacomekaho computer si tuko nkura aya mamodoka y'amashanyarazi n'ibiki bisaba ko bazo gacomekaho computer bakareba ikibazo yapfuye bakaba ari cyo bakora kuko ntago ari gupfa kuvuga ngo ugiye guhambura ugiye gukora iyo rero bikubayeho ndakubwiza ukuri ukabona umuntu kudepana ukabona umwana avuye mu modoka asa neza yambaye isarubeti afite computer n'ibikoresho silver play ibikoresho akabizana buri kimwe akakikwereka ati reka cumeke ku computer ukabona narayicometse koko kandi warusanzwe ujya no mu igaraje ukabona nibyo bakoze kugeza aho ngaho rwose umuntu arakwiba neza abamaze gukwica ibyo babira ndi diplomate yaririmbye ngo umujura abo ngubu ntago agitena gutera gatari mwene ngaho ntago gitera gatari ni kuri suri ahora kuri suri umutunguranyereza akawugereza hanyuma akajya agafungura kapo akakwereka ati dore cyapfuye kuri computer ukakibonera agakuramo ibyapfuye akabisimbuza ibizimu ukabona imodoka iratse uwo muntu gututamuha na tipu sawubu ariko urumva ngo gusimbuza ibizimu ariho murangira dr murangira atsera umuvugizi wa ribu yagarutse yafataga kandi ibyo birimo bizima yahagaritse n'imashini agashyiramo ibipfuye akabikoreka ku byapfuye ibingibi kizemo ibi n'ibi kandi nabyo ni ukuvuga ngo we yazaga ku modokari yawe akoresheje iyo computer agasikaninga shase y'imodokari yawe hanyuma akoresheje iyo shase muri iyo computer ahiba anoneho sisiteme ituma uburenganzira bwo guhagarika moteri ayigira ofu none wowe ukava muri gahunda nka gutyo urabona kirimari mu kiganiro yasize aparitse muri parikingi hasi yajya kwasa imodoka ari imodoka ari kanga kwaka esanse na bizamuke urumva imodoka ari kanga kudemara igihe akiri kwibaza kuri urwo rujijo kumbi hari undi muntu ariko ushinzwe gucunga igihe kirimari bubwire mu kazi n'igihe ari buvumburire ko imodoka ariye yapfuye agahita akora ku rutsinga akaba abakozi ku rutsinga akabwira ati wa muntu yasohotse yakije biranze yashyushye ni mwicishwa bagahita bahicishwa rero nk'abantu bibereye muri ciri zabo imodoka nziza bakodesheje ntibibaho iyo modoka bakodesheje abakanishi bagerageza kuzana imodoka nyiri kuri standard imwe n'umuntu ukoresha n'umukanishi ukanika ukoresheje computer ufite ibikoresho computer uvuye mu modoka nziza usa neza isarubeti urumva mekanike aho igeze aho gukorerwa kuri tekinoloji ntabwo ari byanyine byo kujya munsi y'imodoka uwo muntu aba ari umuntu hanyuma ariko iyo modoka bakodesheje nayo bayikuragaho ibimenyetso byayo purake zayo hariho purake zitari izayo noneho bakayambika izindi purake bari bafite z'umuntu ngo witabye imana kugira ngo izo sofiya zibafotora zibandikira umuntu udahari kubera ko iyo bagumishaho ziriya purake bakodesheje nyiri modokari ahita ahamagara cyangwa agatanga ripoti imodokari yagiye aharyara ariko uyu munsi nayikodesheje fata niwe wari uyifite mu bimubaze nicyo babaga birinda bakaba barahageze rero ati bose bite se tugufashe bimeze bite kuko tubona imodoka yanze bibigenze urumva uri mu muhanda muri iyi kigali abantu batanga depanaje n'umwe ku ijana tukigarukeho ushobora gukenera izeki mu muhanda ukamara isaha uri abantu bose banze kugufasha ati mumfashe rero babandi bishe ibintu nibo baje n'ubundi kubikemura ntabwo yabaga yabyishe ni ukubihagarika gusa kuri computer yongeraga agahita akora kuri computer ariko nyirumva ntabwo yari gukora kuri computer ngo ahagarike wari kumwishyura n'akadepanaje ukamuha nk'ibihumbi icumi bo bashakaga na boro bakuramo izo boro zabahagaritse nyuma yo kubaha uburenganzira bwo kugufasha bwo kwemwemera kugufasha niyo bahagarikaga moteri noneho bakaza gutegereza kubaha uburenganzira bwo kugufasha bahita bakwereka atanga niho hapfuye tujyemo tubikore barakubwira ngo wowe jya mu modokari watse turebe ibyo ari byo ukinjira mu modokari ugiye kwatsa ntabura utundi tuntu tubiri ahita acomora yica hanyuma abatuzi abazi n'utuntu duhenze urumva umuntu utwara imodokari bakanika bakoresheje imashini n'ubundi nawe ni umuntu ubimenyereye urumva ahita aza imbere yawe agahita abi kuko ni kompiyuta ibikwereka kugira ngo babikore kompiyuta ntikwereka ngo ipompe ya esanse cyangwa iki n'iki ntabwo kimeze neza kandi niwe wagihagaritse
bagahita bakubwira n'amafaranga kigura ariko bagahita bakurangira n'ahandi hantu wabigurira makeye ubagahita batuma umuntu kubigura uwo muntu yajyaga kugura ibyo bintu akagarugana ya PS bakwibye kuko urumva umuntu wakudepanye ubona ari smart akakwereka ikibazo bikagera gute nta kuntu wabura kumwizera ngo akugurire boro boro rero kujya kuyigura bagarukanaga n'ubundi ya indi yawe bakwibye akaba ariyo basubizamo imodoka ari kabiratse ukaba wikojeje ibicu ukaba hamashyi ugahita ubaha na tipu ibyo kwishyura byishyura baguhaye ni ukwishyura serivisi uhita ushyiraho na tipu ari nayo mpamvu umuvugizi wa RIB Dr. Murangira Thierry hari akantu yagarutse aravuga ngo hari abatangabuhamya bavuga ko bano bantu aribo bakanishi ba mbere mu gihugu ati hari n'abari bo baboneka ari abajura bumirwa yabivuze inshuro nyinshi ababwiye ati ntabahanga ni abakanishi beza kubera ko hari abantu bafashije bakagenda bavuga ati nahuye n'abana bazi mekanike nyamara bari yagukoreye ubwo butubuzi nyine hanyuma rero Clement mu kurangira yatubwiye nanone ari ku buryo basozaga akazi bakajya mu masuperi marishe ngo kwiyemba ibiryo n'amayoga urabona umuntu waguze ibintu byinshi muri supermarché bakamupakingira mu makarito mu makarito bahita baha umuntu atubumushyirira mu modokari noneho muri uko gushyira mu modokari ibintu byageraga mu modokari bagahita bajya no kunywa esansi yahita bakubwira ngo kode ni iyihe meza kode mwishyure akinjira mu modoka nyine agiye kwishyura ibyo ubwo ndiye abaga yicaye kuri vora bagiye ibyo bintu bakabikora no kuri esanse bakanywa esanse bagahita bagenda hanyuma ariko hari umukobwa babereye ingorabahizi kubera ko we yafashe urugi yanga kururekura bazamura ikirahure yanga gukuramo intoki kugera ubwo bamukurubana RIB ikaba yavuze ko bafite iyo videwo ati iyo videwo uyirebye ni naho icyaha cyo kwica umuntu wabigambiriye bahita bakiregerwa ariko cyangwa haba hari ama CCTV kamera so hanyuma rero mu gusoza umuvugizi wa RIB Dr. Murangira Thierry akavuga ko nyuma bakoraga after party mu Kagarama mu nzu ya Ish Kevin na Rogan n'umuproducer witwa Olivier bagasangira ayo mayoga ibyo biryo n'ayo mafaranga ibya bihembo babaga bamaze gufata urumva bagakora akazi bakajya kwihemba ntabwo ari mu nzu yabo ahubwo bagakoreshaga apartement ahubwo nabayishi n'abandi bazaga bagasangira ibyo bijurano nyine hanyuma rero ngo umusesenguzi mukuru uyoboye abandi Clement urabivuga iki za tweet za Ish Kevin aba bajura ni batoya ndetse cyane mu myaka mu kazi ya mu myaka mu myaka ni batoya RIB yavuze ko bari hagati ya 19 na 22 imyaka 22 hagati ya 19 na 22 ubwo ni batandatu mwayenaje yabo iri nko mu myaka 20 koze mwayene y'imyaka bafite hanyuma rero muri iriya tweet ndabona yagezeho abadukurikiye kuri YouTube bari kubireba nashyireho aka kabiri tweet ya kabiri iyo ni iyambere twamaze kwisoma ko yagiyeho nyuma ina yayishyiraho ngiyaho ari gusaba RIB ibinyamakuru hariya murebe interuro ya nyuma ngo this is not fair ku muntu umaze igihe yitwara neza ku muntu umaze igihe yitwara neza nkanjye bivuze ko hari igihe atitwaye neza ariko muri iki gihe igihe atitwaye neza yavugaga wibuke ko Ish Kevin yigeze gukatirwa igihano cy'umwaka usubitse aha niho tugiye kugenda yaziraga iki kunywa itabi hanyuma bariya abana babasanzemo iki itabi rikabije kuri batatu muri bo agatara kasomye kavuga ko nta bushobozi gafite ko kugaragaza ibipimo bafite ubu susi twakwitahira imashini yagize ayirarira ubu hari ikindi kiba gisigaye wa mwaka usubitse wa Ish Kevin wararangiye ahubwo byabisubira cyane ariko wararangiye uriya we ubungubu ni umwere ngirango rero tweet ye ya kabiri yatwitinze ati ndasaba RIB n'ibinyamakuru byose ariko si n'ubwa mbere no muri 2021 yigeze gufungwa azira kwica amabwiriza ya covid ngenda rimeze nabi cyane na ba Brianne ni iki Ish Kevin rero akaba yanditse ati ndasaba umva kano kantu Ish Kevin yanditse ati ndasaba RIB n'ibinyamakuru byose yuko nibimara kumenya ko naho nziranye n'aba bana izi media zakoreshejwe zanduza izina ryanjye zazakoreshwa zose zivuguruza kuko this is not fair ku muntu umaze igihe yitwara neza nkanjye murakoze media zakoreshejwe suri nyako kantu ntago zakoreshejwe
hitugaheraho kusakureshejwe media reporting ibyo yahawe isubiramo ijambo ry'umuvugizi wa RIB sinzi niba turi bubone ahantu tubona ya mazina yabari abantu numve ko muri aya mazina barimo bina 2021 ku itariki 25 Kamena ya RIB yafunze Namazina ndayibuka no kubwira none ariko okay. Muri vuga bigahura ariko Fabrice Mugisha Patrick Semana Kevin ariwe Ishkevin nyine Munyenshoza Serine Umurisa Benita na urimo Nziza Olga na urimo nabyo Kusenge Esther Icyo gihe ko numva yari yafatwanwe n'abakobwa gusa bakurikiranwe icyacyo gukoresha ikiyobyabwenge cy'urumogi bafatiye aho bari bari mu birori banywa inzoga mu kare ka Gasabo umurenge wa Gisozi mu kagari ka Masezerano mu mudugudu wa Gasave ku cyumweru tariki 27 Kamena bane barimo DJ Brian bo bararekuwe ni nyuma yo kwiba ibizamini bya laboratoire y'u Rwanda y'ibimenyetso bya gihanga byifashishwa mu butabera byatangaje ko nta biyobyabwenge biri mu maraso yabo hasigara Ish Kevin na Nziza Olga ubwo bafatwaga bahise bafungirwa kuri station ya RIB Ish Kevin na Olga bakaba nabo bararekuwe ku gicamunsi cyo ku wa mbere tariki ya 19 Nyakanga 2021 ni nyuma yuko baburaniye mu rukiko rw'ibanze rwa Gasabo umucamanza yavuze ko bahamwa n'icyaha kandi bakaba batsinzwe umucamanza yavuze ko aba bombi bahanishijwe igifungo cy'umwaka umwe gisubitse mu gihe cy'umwaka umwe ndetse bagatanga ibihumbi 10 y'amagarama y'urubanza ajyanye n'imirimo yakozwe n'urukiko iyo urukiko rutanze igihano gisubitse biba bivuze ko wagihawe iyo akoze icyaha igihe yahawe kitararenga mu bihano bindi ahabwa hongerwaho na cya kindi atarangije aha ngaha mwibuke ubwo ndagira ngo muhuze ibyo bintu munahuze no kuvuga uwo musangiro Icyo gihe yatoraga muri yombi yashize byari kwari gusangira bari bakoze show exactly bihuye n'ibingibi n'abahura muri aba basore batandatu bose nabo yari show bakoze bagasangira n'abagabo bari muri aroganje cyo hasa mahanga ariko aba nago bafashwe muri iyo show nago basanze muri iyo show ariko basangiraga ibyo byibano aha basangiraga ibyibano aha ngaha ikibazo kira aha ngaha nange ndibuze kubabaza ubu tugiye kujya dusangira n'abantu tubabaza hano bakuye amafaranga cyane ahubwo mugura ko bigomba gukora cyane n'insingano zawe kumenya ahantu ingagi inkuru mu murwa yabanye ayo mafaranga iri niyo yabafata reka mbabaze niyo yabari akandi kabazo niyo yabari fata none se niyo yabari fata akavuga ngo ni gute umuntu w'imyaka 19 20 agura henesi ya mbere akaguri ya kabiri akaguri ya gatatu iwabo turahazi bene wabo turabazi wowe nugira amakenga ariko hari n'igihe bashobora kuza kugurana ni benshi bashobora kwiteranya ari nk'abatatu bakayikagura ariko ugomba kugira amakenga kandi bagati mwakuye kandi n'abakanisha umwe yarakoraga mu igaraje ry'iwabo n'iki erega aba bana buri wese kandi bari muri generasiyo y'aba bahanzi n'ubundi baririmba zanjyana n'iki buri wese asigaye agira amafaranga atazakuye none se niba ushobora kubona umukobwa w'imyaka 18 afite iPhone 15 Pro Max nta kazi agira telefone iri mu mamiliyoni uwo mwana yayikuye iwabo baba mu nzu y'ibihumbi iwabo batuye mu nzu y'ibihumbi 63 n'ubukode ari kibabe bavukana ari umunani batuye ari mu murenge wa Gitega ariko we ko bameze neza ariko ariko kabone umwana afite 15 miliyoni 2 na azigendana mu ntoki mu kanwa ke yambaye amapensi ahagaze izindi miliyoni yambayemo ibyuma atari wabayimukore utekereza ko bivaye aba bana bafite amafaranga mu by'ukuri natwe tutazi kandi urebye no muri aba bana iwabo hafi ya bose baba bifashije utazaje niba papa bafite igaraje muri bo niba papa bafite igaraje muri bo yakoraga icya isaka mwishyurira niba yibyikoresha bano bose barize baraminuza icyo kintu wacyumvise kandi uko bize nahantu hamwe na secondaire bigano hamwe bakaba bahuriye bamwe kuba bariganye primaire abandi bakigana secondaire abandi bakaba banatuye muri karitsi imwe imwe barakuranye ku kanombe cyiciro Cheto kirurumva ko abantu bakora kuri suri imitungo ikanyerezwa kabisa ewana. Bo nta muntu utera gatari na cheto kiru. Urumva bo bana. Suri. Hanyuma rero kubahuza. Ndetse akanonjya ati narimaze igihe nitwara neza.
urumva hakongera akagaruka makantu kuri umujyi bamwe bafite ibipimo birengeza urugero batatu muri bo muri batatu muri bo kandi nubwo yavuze batatu muri bo bafite ibipimo birengeza urugero yavuze ko abandi ari shashi ntabwo yavuze ko abandi ari shashi nimwe kuvuga ngo bose barabinywa ahubwo batatu muri bo ibipimo birengeza cyane tugipimo kuko iyo haza kuba harimo umwe bitagaragaye ko akoresha ibyo biyo bya bwenge bizera neza ko yari ku momentum atuyende uretse umwe niwe udafite ikibazo uri mutagatifu bari kugura biriya bikoresho byose ubundi igipimo kikabura urumva statement ya Kevin byari byiza kugira icyo abivugaho mu maguru mashya ariko nanone yashyuhagujwe biza gutuma yandika ikinyarwanda kitari na ngombwa kitari politike rwose kitarimo yasomye titre gusa ashaka kwidefanda byo kwihakana atamenye ibiri mu nkuru avuga ngo kubera ko ibyo yanditse byonyine byo bishobora gutuma akurikirana ibyo tudashingiye kuri bino bya rekaze se gute cyaga foto nahaga foto eme kinkoko iri kuri KFC ngo nihindwe nishye ishkevin yaracyo eme nakadushyirire aha ngire amoko yarigiye kubaza impamvu bagangenzi zayo hari umuntu wambwiye ngo urumva Uva krema uzanye KFC ni nkoko itunyibutsa akano umuntu ni kibongo kanyoherereje aradukurikiye umva se hari umuntu abanyandika ngo KFC nagiye kuri garibi hari umwe mu basesenguzi bakomeye cyane ukora kuri KFC tu twakoranye kuri Contact TV yitwa Crepida Grit ubwo twaganiraga ejo bundi mbonye irankuru kari agafoto krema ashyizeho mita nibuka ibyo yarambiye ngo kuri KFC yarambiye ngo kuba warya imyumbati n'ibishyimbo ukagira imyaka 80 ukiriho kandi ufite ubuzima bwiza ntabwo bikuraho kifiriti n'inkoko ya KFC biryoshye atahubwo wowe n'igihe cyawe cyo gukora amahitamo ese ndarya imyumbati n'ibishyimbo mbaye imyaka 80 cyangwa ndarya amavuta ya KFC birangire vuba n'izo diyabete ariko naragize ibyishimo cyangwa se byose ndabivanga mbashe kugira uko nigenze ni amahitamo yawe guys mu kinyarwanda avuga ngo haguma ubuzima wahitamo imyumbati n'ibishyimbo imibigo y'imyaka 80 ukagira ubuzima jyambe n'ubuziba ibaze kuri ibyo bintu biryoshye ukabimara igihe gito njyewe rero tugarutse ku byo Kevin yanditse nasurinye ahambere nasurinye haragira hati itangazamakuru ryose ryakoreshejwe nadusobanurire uburyo itangazamakuru rikoreshwa nicyo ndakubwiye nyine we yanditse ata ubwo ni nko kuvuga ngo RIB yakoresheje itangazamakuru mu guharabika Kevin ese Kevin afitanye ikihe kibazo na RIB ku buryo RIB ikoresha itangazamakuru mu guharabika kumusubiza hasi yavuze kumusubiza hasi muri batizina ngo amusubiza hasi kumusubiza hasi abyazanye izi award mu Rwanda RIB yaramaze iminsi yitwara neza yavuze ko amaze iminsi yitwara neza yujuje arena kangahe iyo award yo kwitwara neza ariko RIB ni mushakira ineza iri gukoresha ibinyamakuru nka igihe kandi krema nusubiza amaso inyuma ugahera igihe trapish concert yahagarikwaga sinzi niba ubyibuka bitewe na byinshi bitari byagenze neza uyu musore yatangiye kujya ahubuka mu bintu by'inyandiko akoresha ku mbuga nkoranyambaga ze ariko abahanzi benshi bakunze kugira cyo ari kumwitiranya na Bitray ko niwe wanasanagaho n'ibitutsi we ngo kantuza yewe n'ubu ngo baracyabikoresha ariko urumva abatipe sinzi gusa nyine abahanzi benshi bikunze kuba ariko aha abantu na esemba nabo bavuga ati ahubwo iki ni ikimenyetso si musiga ari kwikeye cyuko ubu mwaka kanya biteje bagahita bamujyana muri irara kandi bakamujyana bamutunguye nabuze mbona muri comment bamubwira ngo kaze neza mvuga zige ni ihene yijyanye kwa muco si ya nkoko se yijyanye kuri KFC iriya nkoko yijyanye kuri KFC Clapton by the way nabonye Clapton yabyaye umwana wa gatatu di amaze iminsi nabonye mukuru wako kana hanyuma Clapton ashyiraho caption ngo buriya ngo iyo ngo bagukurikije ngo itukura uyu nawe ngo yatangiye kumenya kumuheka uva mu miteto ugakura ariko Clapton nawe arazitera z'imifiririzo urebye ibiri afite n'uburyo azirekura z'imifiririzo ubone ngo hari ahantu hamwe atagira urwenya
Uri amakazu gatoya niko kabyubgatse. Urumva ngo ahantu hose bari gutebya. Ariko hari yahageze no hanatajya seka. Umva rero ikibazo tugarutse. Cyangwa se nano ugasanga banza gusetsa umugore ntamenye uko byagiye. Uko byagiye. Tugarutse ku nama yacu. Is Kevin ni umwe mu bahanzi biyemera cyane kwitangaza amakuru cyane cyane yahamagawe ku murongo we wa telefone. Avuga ko we atavugana n'abanyamakuru ahubwo afite management ishinzwe kumuvugira ndetse yatanga nizo nimero z'iyo management ze nabo ukamagara ukayibona ndayo rwose ukayihamagara nicemo cyangwa se niwitabwe iyo management aratira itangaza amakuru ki mu managinga idafite ubuyobozi bwo ubushobozi bumugenera ibyo agomba gutwitinga cyangwa ibyo agomba kwandika n'ibyo atagomba kwandika izo management dufite muri bano bahanzi zo murazivuga hi ariko okay abahanzi benshi kuno babayeho muri iki gihe abafite gang cyangwa se abashuti bibe ugataba ngo ni bo management yange ribo babashinzwe ibyanjye abo basangira mu mayoga bakobwa ntagazi bya management bikurwa bite nagazi umuhanzi akenera ibi nagazi ngo production ikurwa ku cyangwa se nagazi communication y'umuhanzi cyamamari kurwa gute nuko ari inshuti yawe gusa ugatumugira manager wawe kayine n'ibyo ntagabize nuko uko bisanga benshi abikora kuko urugero iskevin ariho kurekura statement nk'iri ya ni gita kigaragaza rwose ko nareka manzu ngire uzombe no muri ya ndirimbo ngo ni bwebwe harana avuga ikijambo rwose ngakura intuza muri wa ntuza kumva oya ibyo bijambo by'abahanzi bwo ni byabo sinjya mbitindaho cyane ariko mu buzima busanzwe cyane cyane mu nzego inyandiko social media itandukanye n'indirimbo byo gukorera cyane cyane inyandiko zigenewe leta aka kanya igihe gifite uburenganzira bwo kujya kumurega agasobanura uburyo ikinyamakuru nk'igihe gikoreshwe meyeri yabigira ikirego bino bintu igihe gifite umwavoka n'ikirego yakubaka kikaba ikirego kiremereye kuko ni ugutesha agaciro inyuma ya Jay Polly rero wifashe akita umwe mu banyamakuru idebe aka kanya nanone tukaba tubonye undi muhanzi uhagaze ku maguru y'akandika k'itangazamakuru ry'imyidagaduro mu Rwanda ryakoreshejwe by'umwihariko rigakoreshwa na rimwe nanone hakaba indi verisiyo bati bariya abana babonye baguyemo banga kugenda bonyine baravuga ati reka dukore izina ni Rwanda rutumenye bati banga kugenda bonyine bati mureke nyamuneka tugende turi benshi bashaka kubashyira mu buryo se babeshye sekamana kuko ishikevi navuga ati nta hantu abazi sekamana yitwa Semanzo Semana Kevin niwe ishikevi shobora gusanga nta hantu abazi ibyo nabyo birashoboka ntabwo murangira avuga ibi bintu nyine oya ni statement irega soma kuba waje kwambwira Wenger ngo nimugoroba wasangiye nafata ku mavuta nta kamera nta foto ntacyo ariko ndabishyira muri statement ariko sinye kakora ribu yapa gushyira iyo statement muri media itarabikurikirana reka mbaze mbigusobanurira ibyo bintu ukuntu bishoboka kuko ribu hariya baza kuvuga iki hariya ribu ikora icyo bita ubugenzacyaha ntabwo ribu igica impamvu nta n'ubwo ishinzwe no kuba yavuga ngo tujye kugenzura iki cyaha turebe ibari none se nta muntu ribu kagura urugero rworoshye nta muntu urava muri ribu akajya mu rukiko akabumwere ndetse ribu bari bayifunga ngo yatangaje ibinyoma uja ribi genzi byaha ariko uwo muntu afite uburenganzira bwo kujya kurega ribu kujya kurega arabufite iyo muntu cyane sibabura bitandika da nusuko urabikumubura nuko inaha iyo bakureguye ugenda wirukanga uvuga ati mana urakoze kuba bandekuye uzi impamvu batayirega se kakubwira ukuntu inzego z'ubutabera zitandukana kandi n'ubushobozi bwabo bugatandukanye kandi n'urwego rumwe rukarwemere kuba rwahinyuza ibyuru kuki umuntu se atsinda mu rukiko rw'ibanze murw'ubujurire akaba agatsindwa nase rwa rw'ibanze bararufunga ariko nk'ukuntu bigenda baravuga ngo urushe ubugenzi nyine oya wakureze ariko wakureze nawe wamujuriye nyine ariko umujuriye ukamutsinda ntabwo bamufunga kuki se bitaba inzego z'ubutabera ubugenzacyaha akazi kabwo baba bafite iminsi itanu gusa yo kugukoresha statement buya nta nubwo ubugenzacyaha rero na pretori nk'abaravuga ngo polisi yafunga polisi ntabwo ifunga polisi iragufata ikagushyikiriza ribu ribu igukoresheje statement cyangwa se ikagukoresha ibazwa ukabazwa ikabareba mu ibazwa ryawe niba hari ibindi byaha birimo ndetse bivuga ko bavuze biriya batarabanje kuperereza ngo rero niba nta hantu bihuriye iyo nta hantu bihuriye rero nibwo bavuga ngo
bafite aho bahuriye ariko iyo tuhabasanga cyase tubasangana twari kubafata impamvu bavuga ngo haraho bihuriye nyuma yongera akantu kavuga ngo iperereza riracyakomeza uri kubyuka iyo rivuyeho rero riba kavuga ati iperereza ryacu rigarukiye aho babihereza parike ari byo ubushinjacyaha ubushinjacyaha buriya nabwo buragenda hari ibyaha rero bitewe n'uburemere bwabyo hari n'ibirangiriza mu bushinjacyaha buryo kandi nayo iyo twatukanye riba ikaba harimo icyaha kuko cyo gutukana mu ruhame dushobora kujya mu bushinjacyaha habaho icyitwa inama ntegurarubanza nge nawe tukumvikana tukavuga ati ariko ubundi ibibazo byacu twabirangirije bikarangiriza aho ngaho hanyuma iyo ubushinjacyaha nabwo buba bufite iminsi ndakeka igera kuri itanu ariko iyo iminsi igenda yiyongera bitewe n'icyaha n'uburemere bw'icyaha cyangwa se n'ingingo runaka cyangwa n'igihe iperereza ribona ko ibimenyetso bitari byagaragara iyo minsi irangiye pariki iwuhereza urukiko rw'ibanze rugomba kukuburanisha hanyuma rero urukiko rw'ibanze buriya narwo rufite gusuzuma dosiye tukavuga ruti ikigerego nta shingiro gifite urumva za nzego zose ebyiri zose ziteshejwe agaciro ariko ntabwo izo nzego bazikuraho nta nubwo wowe ushobora kujya kurega ngo ribu na parike ngo byarandenganyije kuko izo nzego zakoze akazi kabo ahubwo urukiko rwarasuzumye rubona icyo kirego nta kintu kirimo bajya kuburanisha ariko nabwo iyo bigenze gutyo ntabwo birangira gutyo barakubwira ngo bashobora kukohereza mu muvunyi kujya kubirangirizayo kuko hari nk'ibyaha byitwa ibyaha mbonezamubano ibyaha byambukiranya imipaka ibyaha by'ubugome ibyaha bisanzwe n'ibikini rero izo nzego zose uko zirutana n'urukiko rw'ibanze buriya rwakuburanisha rukaguhamya icyaha wajurira wajya mu rukiko rw'ubujurire ukahita utsinda ntabwo bwa rukiko rw'ubujurire rufite ubushobozi bwo guhita ruvuga ngo mwebwe rukiko rw'ibanze nta gaciro mufite kuko uru rubanza mwagombaga kugira umuntu umwere ariko ibyo bakoze bitesha agaciro ibyo rero ntabwo rero byibiha uburenganzira bwishwe bivugwa ngo ngo ribu mwambeshye ntabwo ibyo bishoboka nicyo twakubwira ntabwo bamubeshye ntabwo bamubeshye ntabwo bamubeshye ngo abaye umwere ngo yaza ngo zikaregari nibazaga ntabwo wayirega nibazaga n'urwego gusa nyine ntabwo rive n'ubushinjacyaha ntabwo bivuga kuri idafite ibindi bimenyetso by'igishinjo none se ko reka mbwe urundi rugero rworoshye ariko bamugaragira bazaga bisobanurira nko mu rukiko buretse gato nko mu rundi rugero gato nkiri kuvuga ibyo bintu byo mu rukiko nko mu rukiko ababuranyi buriya aba ari babiri umushinjacyaha n'abari umuburanyi iyo utsinze ukamutsinda kuki badafungwa aba yakoze akazi kandi baba bavuga ngo ababuranyi ni babiri umushinjacyaha n'umushinjwacyaha niba muri aba buranyi babiri irene tuzakamubaze irene n'ubwo n'ubu n'uko n'iminota yagiye mu kanya turabasezeye tuzamubaze ko ababuranyi bari babiri iyi nkuru kuko yabari mu kazi ku munsi w'ejo iyi nkuru icya kabiri kuko ababuranyi bari babiri ku cy'umushinjacyaha we taburana ari muri gereza kugira ngo ntore ku cy'umushinjacyaha bamuhe uburenganzira bwo kujya gushaka ibimenyetso ari mu kazi niba ushinzwe kugira ngo ababurana ari babiri umwe aba yigeza nkana igihe tugitegereje uwitwa metero irene adusobanuye ko ababuranyi aba ari babiri dukoze kuri iyi nkuru twebwe uyu munsi ni introdikisiyo y'iyi nkuru ejo tuzabyinjiramo akantu ku kandi hanyuma rero tujye kuri live yacu twajya ku bitekerezo no kuri telefone no tugahita dusoza ati fata ku mavuta disi krema hoya rwose icyaha ni gatozi mani ishi kevin na rogan na olivier bararengana ahubwo mani bano baniga ni bapevere ibi by'uburoko bwabo rwose bareke gushyiramo n'abajama babo nibyo navugaga mu kanya undi nawe ati rwose n'iby'icyaha ni gatozi ubuse mwebwe ntabwo mushobora gusangira n'umuntu kandi ari umunyabyaha cyangwa mubana mu nzu utamuzi niyo mpamvu bavuze ngo mujye mutekereza kabiri nyine ariko nanone wamugani habaho n'ibintu no kugereranya ubonye umuntu araje n'umujama w'imyaka 22 kuko arimo aragura inzoga y'ibihumbi 400 irashira bazana indi irashira bazana indi twese ko ari amajorite yenda hari abana baravutse barateganyirijwe byose tubyemere ariko umwana wize muri samuduha integrated ati fata ku mavuta iyi nkuru nari nyitegereje cyane kuko iri muri za nkuru mukora mukenda gufatana mu mashini ejo tuzayigiramo neza cyane babashaka ko turwana se ariko muzadushake ahantu hari irindi niba ari byo mushaka ntabwo ikibuga ubundi buri abantu bavuga kuko mudafata nako ngo mwafatanye ngo mwageze muti ku murongo wa telefone 0 7 8 8 20 34
tatu mundebere niba hari izindi update zisotse mu kanya mbere ko dusoze ikiganiro. Ahondi inkuru ya Kevin aho rwose yasizo yavuga ko yatangaza makuru ryakoreshejwe na Ribu mugarabika izina rye ndetse nawe yiteguye kujya kuri Ribu gukora statement ye kandi batamuhamagaje. Ku munsi wejo tuzanagaruka tubizi neza koko niba yagiye iyo. Isibo FM hello. Hello. Ariko abantu tubisegureho nyine inkuru zazabaye nyinshi nibiki nibiki twababwiye ko inkuru tuba tugomba kuyivimuza. Topic yacu uyu munsi ntitwayiganiriyeho ariko ntahigiye. Nejo no munsi tubemo byibazaho nuruhe ruhare rw'ibyamamare mu iterambere ryaho bavuka. Ndabyibuka witwa Butera Knowless nibuka album yari yo numubare ya murikaga ariko yigeze kujya kumurikira album hari wabo mu ruhango rwose ari ya kukibuga cyo kundanga mu bikorwa by'inyamibwa uyu mama yakoreye hariya. Oya ushobora kwituba ni kimwe mu bikorwa by'inyamibwa akajya ni ryatorero So mu yandi makuru urukiko rurinda itegeko nshinga muri Uganda rwashimangiye ishingiro ry'itegeko rihana abaryamana bahuje ibitsina. Batera hakadomo. Riteganya ko uzajya afatirwa muri ibi bihano. Cyano ni iki? Muri ibi byaha nyine. Igihano kizaba gufungwa burundu cyangwa se igifungo cy'urupfu. Cyangwa se icyaha cy'urupfu. Igihano cy'urupfu. Igihano cy'urupfu cyakigira muri Uganda. Bacyakigira. Abatinganye rwose Uganda nago. Angaha naho dushobora kuzashaka abasesenguzi ba politiki turabafite mu kiganiro kitwijeshorire. Basesengura uvuga ngo batureze urubanza kwiganiro n'ubwo. Naho ushobora kubyinjiramo none ibyo bintu akabikubwira neza cyane. Isiwe FM telefone yanyu madutaye. Yewe yewe. Abantu barimo bariyumva cyane arahamagara rwose kumva kumenya amatwi ntabwo ari byiza guys uri guhamagara kuri radio ugerageza ugiye kure ya telefone yawe go mu yandi makuru nanone tunyarukiye muri Tanzania uwitwa Harmonize n'uwitwa Baba Levo nabo barayibiyunze bunzwe n'umuherwe ukomeye cyane hariya muri Tanzania. Baba Levo na Diamond yaragiye no mu rusengero. Diamond yagiye mu rusengero nyuma y'ubuhanuzi bw'umupasiteri wahariya muri Zambia niba nibuka neza wahanuye ko yabonye umuhanzi umwe ukomeye cyane muri East Africa ari gukora indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana. Uyu mupasiteri reka tuzamugaruke ku munsi wejo ko ari ubuhanuzi bukomeye yagiye agarukaho kandi koko bikababye. Hema mu zindi update nakubwira nuko kugeza ubu ngubu kwakoresha Spotify bumva indirimbo n'amapodcast kugeza ubu ngubu bagiye guhindura kujyanye n'ibiciro bakoresha kuri subscription aho bagiye kujya yishyura idolari rimwe cyangwa se abiri ku kwezi. Kubishyura ku mwaka. Ujya kujya wishyura abiri cyangwa se rimwe ku kwezi. Ku bajya bakurikira n'amakuru y'umuyobozi kesi y'urusizi murayizi se? Rusizi ngo habaye ibintu bidasanzwe wari perezida w'inama njyanama yashatse kugambanira meya wa karere ndetse yandika niba ari warimo ibintu bikomeye. Inama njyanama niyo yeguza meya ifite ubushobozi bwo kweguza meya yari umuyobozi wayo rero ashaka hari ibaruwa yagiye ku mbuga nkoranyambaga irimo ibintu bigendanye n'ingengabitekerezo ya jenoside yakorewe abatutsi ndetse bivugwa ko yarayiri inyuma byarangiye hakoreshejwe iperereza n'ubwenge buhambaye basanga niba ubiri inyuma yegura mbere ya meya. Ako ngwaje muri bipfunzi. No hajemo nibindi wari vice president w'inama njyanama nawe yeguye wari iki donc irusizi. Kwaje muri bipfunzi. Naho hari amakuru menshi ejo mu makuru yacu tuyaducishamo tunahamagara n'ababisobanukiwe bamugane babitubwire. Twebwe no tubera kasa mutwe. So guys reka mbashimire rero uyu munsi ese iminota ko mbona iri kugenda itubana mike ya. Asiwe bice tuzayogire. Bizarangira gute bino bintu koko bizarangira bite? So dushimire rero abantu badukurikiye kuva ku isaha isa 11 kugera ku isaha isa 2 zuzuye aba baduhaye ibitekerezo ku mbuga nkoranyambaga zacu yaba ababiduhaye kuri telefone yaba abatwandikiye no kuri WhatsApp. Mwese tubashimire muraba gaciro kandi twizere ko n'amahoro mwamwakiriye nayo nshimiye n'ubuyobozi bwa isibo kwa mayu mwanya
ndazi neza ko tuzakora neza cyane bakurikira Isibo FM cyangwa se Isibo Radar. Turi kumwe cyane. Nizere ko gakonto warangije kugatanga amafaranga azajya aca. Ahangaha aza mu mare 20 aba yahageze. Ndabwo kabura. Yabone kutabivuga gutyo radio ndakari kumva radio. Roro Disney faka jara avuga ati umuti ndamumuza. Umusagaze bite. Sawa barakoze bagenzi banje rero reka nange kireho akadomo ku kiganiro. Tunashimire Ntore Jaime waruyoboye ibirebana no kuri YouTube yacu yitwa Isibo TV and Radio Official. Uwitwa Sonia nawe yarari ku mbuga nkoranyambaga zacu kuri Instagram twitwa Isibo TV and Radio. Hanyuma uwitwa Director Kiz B nawe yarayoboye ibirebana n'amafoto. Afata ku mavuti ingagi nkuru mu murwa wariyoboye ikiganiro nanjye nshyizeho akadomo. Ikiganiro ni Isibo Radar. Tubonane ku munsi w'ejo guhera isaa 11 kugera isaa 2. Mugire ibihe byiza. This is Isibo Radio 98.